kubasuhuza kandi tubaye ikaze ku Umutahira Mutahira TV. TV. Mu gice cyacu twahariye gusobanukirwa inkomoko z'imvugo ndetse n'insigamigani zitandukanye. Uyu munsi turabagezaho inkomoko y'imvugo araseri gahanga. Uyu mugani bawuca iyo wabonye umuntu utonganyijwe n'umutegeka amuziza ubusa ariko we akamwihorera ntagire indyo arivura, nyamara agashira imbere, nibwo bavuga bati araseri gahanga. Yakomotse ku muja Nyiramatswe wari umusiki w'ibwami kwa Nsorobihembe i Bugesera. Nyuma yacikishijwe cyangwa se aja gutorokeshwa n'umujinya w'inkoni yakubitirwaga Akamama, maze Cyilima Rugwe amwubakira i Gahanga na Burema mu Bwanacyambwe. Ahakomereza umwuga w'ubusiki hari ahagana mu mwaka w'1400. Kuri iyo ngoma Cyilima cya Mwendo yari akiri i Bugesera itwawe na Nsorobihembe. Bukeye Cyilima atuma kuri Nsorobihembe ati uzi ko mbyaye kandi napfushe data ntiwandeba, none ndagusaba ikibanza i Kigali kuko ndahakunda. Intumwa ya Cyilima iragenda isoza ubutumwa. Imaze kuvuga Nsoro ateranya abantu bakuru abibabwira, yongera kandi ati nubwo nsaba ubwo aransaba nangaya kuko yanumyeho yapfushije se sinamureba. Abakuru baramusubiza bati ubwo uyo mwana agusabye kandi ari imfubyi yawe uhamwimye waba umuhemuke? Bati hamuhe, ntacyo hatubije Ubugesera. Nsoro arabyemera ashaka intumwa ijyana n'iya Cyilima ijyana kumuha ikibanza. Igezeyo ibwira Cyilima iti Nsoro yanumye kuguha ikibanza n'ingobyi y'urugo mu mpinga ya Kigali cya Mwendo. Ubwo Cyilima ava i Nyamweru ajyana intumwa ya Nsoro imuha ikibanza n'ingobyi y'urugo. Amaze kubibona ashaka inka z'imbyeyi ebyiri aziha abantu, bajyana n'iyo ntumwa ya Nsoro gukura ubwatsi. Inka zimurikirwa Nsoro bati ngizo inka gukurije ubwatsi ngo aragushimiye cyane. Nuko Cyilima atura i Kigali arahakomeza. Ingoma zirabikira zikabambura zikumvikana i Bugesera kuko Kigali yirengeye. Cyilima aranezerwa, bukeye arashyokerwa ayongera gusaba Nsoro igikingi i Gahanga na Burema. Amutumaho ati wamugiriye ubuntu umuha ikibanza n'ingobyi y'urugo, none aragusaba n'agakingi i Gahanga na Burema ko kwiragiriramo inka ze. Intumwa iragenda ibwira Nsoro nabyo arabyemera arahamuha. Cyilima hubaka ikiraro cy'inka ze. Ubwo i Bugesera hari umugore w'umuja wa Nsoro witwaga Nyiramatswe, umurimo we wari ugusya ifu y'inono bavugagamo umutsima bitaga ingenzi. Iyo fu bayisyaga nk'iminsi itandatu yamara kunogera bakabona kuyareka. Uko ubwije n'uko bukeye uwo mugore akumva ingoma za Cyilima zivugira i Kigali akazumviriza. Bukiyegera Nsoro aramubwira ati abantu bakugira inama yo gukirima ikibanza i Kigali bakugire nabi, wowe se hari umwamuhabwa ikibanza? Nsoro abyumvishe bimujyamo atekereza abatware uko uwo mugore yamubwiye. Abatware bati na manjwe yako kagore, nibwo batangiye kwanga Nyiramatswe bati nagumya kubivuga bizadukorera ishyano, bajya inama yo kumurega ngo bamwirukanishe. Batangira koshya Abanyakigali kujya bavuga ko asigaye yararenzwe ntakora umunsi nk'uko bisanzwe. Bakomeje kumureguza, Nsoro nawe arabyemera aramuhamagara aramutonganya. Nyiramatswe aramwihora ntiyakoma. Nsoro ategeka kujya bamukubita. Batangira ubwo bakajya bamukubita inkoni zimaze kumurembya agira umujinya aracika. Acikira mu Rwanda asanga Cyilima i Kigali. Agezeyo amubwira ko acitse Nsoro. Cyilima amubaza icyo yamujije n'icyo we yamukoreraga. Undi arabimutekerereza amumenyesha ko yari umusiki w'inono. Nuko Cyilima amushyira mu kiraro cy'inka ze z'i Gahanga na Burema bakajya bahamusangisha uburo akabusya. Inkuru igera i Bugesera bati Nyiramatswe yarakize birambuye asigaye asera i Gahanga aho Cyilima yamwubakiye. Kuva ubwo mu Rwanda no mu Bugesera babona umuntu urakaye cyane ariko akamamiriza yo nakome, bakamugenurira kuri Nyiramatswe wavanga Bugesera n'umujinya w'inkoni zo kwa Nsoro. Yagera mu Rwanda agakomeza umwuga w'ubusyi ari i Gahanga. Bakavuga rero bati naka araseri Gahanga. Guseri Gahanga ni ukurakarira imbere. Iyi ni Umutahira TV, ngende Umutahira Leonari. Mu misango y'ubukwe, mu misango yo gusaba no gukwa, dushobora kubavugira amazina y'inka, dushobora kubabera MC, dushobora kubabera umusaza usaba ndetse n'ibindi bijyanye n'imisango mu bukwe bwa Kinyarwanda. Murakoze. Umutahira TV.